ni amakuru ubona ko ari gukomeza kugarukwaho ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye kuri Mutesi Jolly. Mutesi Jolly aje kuza kuba yatungura abantu. Ibintu mbonye ukuntu abantu bagize amarangamutima nanjye numva biransekeje, ndavuga ni mu by'ukuri iyi nkuru ngomba kuba nayikugezaho. Mutesi Jolly ni umukobwa waciye mu buzima cyangwa se mu makeshizi agiye atandukanye kuva akibanyampinga w'u Rwanda mu mwaka wa 2016. Ni byinshi byagiye bimubaho, ni public figure, like ibintu byinshi yagiye avuga, like ibitekerezo byiwe hari benshi bamufata nk'inararibonye, ndetse umukobwa w'umuhanga cyane. Kuri ubu ngubu akoze iki? Ese ni iyihe impact ibi bintu biri guteza? Ibi bintu Mutesi Jolly uje kuza kuba yatungura, nambona abantu benshi bagize amarangamutima bavuga bati nyuma yuko Prinsekid, mbona ba Prinsekid atangiye kuzamo like ibintu nk'ibyo ngibyo byinshi yagiye acamo, murabyibuka cyane ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, ngira ngo mwagiye mubikurikira gatanu kuri gatanu. Reka mbere yuko nkugezaho iyi nkuru mbanze nkurarikire, banza urebe munsi iyi video, urebe ayo magambo yanditswemo ngo subscribe uyakandemo kugira ngo tujye twibanira gatanu kuri gatanu. Uyu mukobwa aje kuza kuba yatungurana ku rwego rwo hejuru. Mutesi Jolly bitewe n'uko abantu navuga ukuntu bari bamaze wenda bamwe kumufata muri societe, ari abantu bavuga bati n'ubundi turacyamwemera, aracyari intangarugero kuri twebwe, mu by'ukuri binakora turabikunda cyane, umurongo yihaye ni mwiza cyane. Ariko ugutungurana k'uyu mukobwa aje gushyira hanze amafoto afashe bibiliya yera yo mu Cyongereza, abantu mbona bagize amarangamutima menshi cyane. Hari benshi batangiye kuzana izo cases. Ese nawe Mutesi Jolly tubwire, none nawe burya urasenga? Benshi batangira n'ubundi kuzana bya bindi nyine bindi bya case ya Prinsekid, bati n'ubundi gusengwa kwawe batu gusengwa kwawe turakuzi turakuze, bati byo kwiriwe ujya mu rusengero ukajya gusenga, ni ibintu birenze cyane. Uyu mukobwa ari kwibasirwa ahubona ko ariko abantu benshi nyine bari gukomeza gutangara bati se Mutesi Jolly nawe ko kugafata bibiliya ukajya gusenga, gira ngo muri societe ibyo ni ibintu bisanzwe kuba umuntu yakwibasirwa. Uyu mukobwa ngira ngo uyu munsi muziko habaye, navuga ko ari amasengesho asengera igihugu, ni amasengesho navuga ko yabereye muri Convention Center kuri iki cyumweru kuri itariki ya 15. Ngira ngo ni amasengesho yitabiriwe n'abayobozi bagiye batandukanye mu nzego za leta, abanyamadini, abikorera, ndetse n'abandi, n'abantu benshi cyane, ibyamamare ni benshi cyane bari bitabiriye iki gitaramo cyangwa se aya masengesho yo gusabira igihugu. Ngira ngo mubari bitabiriye aya masengesho, navuga ko na Mutesi Jolly ni naho abantu baje kuza kuba mu by'ukuri bamubona, mu by'ukuri afashe bibiliya, aho yaje kuza kuba yakwifotoza mu by'ukuri agaragaza avuye gusenga, abantu bona ko donc bagize amarangamutima menshi cyane bati Mutesi Jolly ntabwo twari tuzi ko usenga. Ngira ngo ashyira hanze ajya amafoto yayaherekeresheje amagambo y'Icyongereza, ngira ngo yagize ati it was a such an honor to join His Excellency Paul Kagame leaders, friends of Rwanda today for the nation prayer breakfast. Ngira ngo yaje kuza kuba yavuga uburyo mu by'ukuri yishimiye cyane kuba yahuranye nyakubahwa Perezida wa Repubulika mu masengesho asengera igihugu, mu by'ukuri agaragaza uburyo ngo nta ntwaro izigera irwanya abizeye Imana cyangwa se abafitanye isano n'Imana. Donc ni rya soma avuga ngo niba ari ngo nta kintu ngo kizagutsinda ibintu nk'ibyo ngibyo iyo wifatanije n'Imana. Our center holds intact in Jesus, may God bless Rwanda. Aho yagize ati mu by'ukuri twerekeye cyangwa se
intumbero yacu mu byukuri turi kumwe n'Imana ati Imana ihe umugisha u Rwanda gira ngo aya ni amakuru ubona ko donc abantu benshi bari gukomeza kugira amarangamutima aho Mutesi Jolly yaje kuza kuba yakwifotoza mu buryo budasanzwe nyuma y'ibyo bintu byagiye bimuvugwaho kugambanira Prince Kid what and what kugira gutya ari namakuru numvise ejo bundi yacicikanye ku mbuga nkoranyambaga bavuga ngo Mutesi Jolly ngo kuba ngo yaragambaniye ngo Prince Kid agafungwa ngo yashakaga Miss Rwanda ndetse ngo no mu kwa 12 ngo yagiye muri ministeri ngo kugira ngo Miss Rwanda bayimuhe mwabantu umwe ikintu bita imyidagaduro ya hano mu Rwanda ako nta nubwo ari n'imyidagaduro ya hano mu Rwanda nta myidagaduro itabamo ikintu kigihuha ntabwo mbizi niba ari igihuha cyangwa se niba rukuri ariko icyonzi ni mu buryo nyine n'ubundi bwo kumwibasira bashobora no guhimba ikintu bakavuga bati twabonye n'impapuro twagiye ahantu henshi cyane ngira ngo muzi ko ari umukobwa wavuzweho ibintu byinshi bigiye bitandukanye ariko kandi we akagaragaza uburyo ari umwere nta nicyo bimubwiye hanyuma ibitekerezo ni byinshi cyane byagiye bigaruka kuri aya makuru kuri Mutesi Jolly nyuma agicyo gihe cyose hari wagize ati what a beautiful ensemble yagize ati uri mwiza pe kandi ndakwemera imbere n'inyuma undi ati nkunda ukuntu wambara ati wambara neza cyane undi ati Isaiah 54 murongo wa 17 no we performed against you shall prosper undi yagize ati such a holy picture undatsinda sha sister wanje undati ese burya nawe Mutesi Jolly urasenga ati no kuri Imana ishimwe cyane undati Jolly uraberewe cyane pe undati ariko ibihuhange ndanumva ati nge mbona Mutesi Jolly no kuri ari umwere ati burya aranasenga ati no kuri numuntu w'Imana undati ahita ukomereza aho ngaho undi ati ariko se Mutesi Jolly uzatwereka igikwe ryari Mutesi Jolly yababwiye ko ibintu byo gushaka na bintu byo kuza muri kugira wetana bya bindi yavuze ngo ugasanga umuntu akubereye inyana yimbwa niyo mpamvu rero nta pressure yo kumushyiraho ibintu byo gushaka hari n'igihe yavuze ngo ntagabona ngo ari ngombwa ngo ashobora kubikora ngo atari ngombwa nayo ibintu nk'ibyo ngibyo ntabwo nibuka neza niba paraphrasing neza speech yiwe yavuze ariko mu by'ukuri wamaze kumva point hanyuma undi yagize ati God bless you forever miss the only Jolly ayinati n'ukuri turagukunda cyane kandi ntabwo wabura abaguca intege undi ati you look amazing our miss undi ati n'ukuri burya nawe urasenga undi ati nkukunda ntabonebwe Jolly mwiza nifuza kuzakubona maso ku maso n'inzozi nizo nzozi zanjye undi ati Imana ni nziza n'ukuri ati ubwo wagiye gusenga nibitekerezo byinshi cyane Mutesi Jolly ubona ko ari gukomeza kugarukaho benshi babisanisha na birabiye yaciyemo by'ifungwa rya Prince Kid bavuga bati ni wowe wabigizemo uruhare none vibe wagiye gusenga abandi bamushyigikira bati rwose bati turagukunda cyane bati noneho niba unasenga na karusho benshi ubona ko donc bari kugenda bavuga bati ni ibintu byiza cyane uburyo uyu mukobwa yaje kuza kuba yagaragara mu by'ukuri yavuye gusenga nase nibuka ya video yashyize hanze mu minsi yashize ari warabyina na banoresi na wa munyamakuri wo kurara biye n'imbere ku ruhande hari ikintu cy'inzoga ukuntu ni fresh cyane bakunda cyane nitwa Shadu urabizi iyi ni Shadu 250 TV reka mbanze nkurarikire niba utarakanda subscribe ubikore kugira ngo nitujya dushyiraho inkuru we ujye wo mu bambere bagenda bazikurikira 5 kuri 5 ngaho reka dukomeze ngewe twibanire mu zindi nkuru.